urumva niyo mpagaze amaraso ahita amanuka aca mu kibuno naha hanjya nyine nahagarara amaraso akava mu kibuno. Nzabimana Jean de Dieu ni umuturage utuye mu kagari ka Gateko mu mudugudu wa Bugarama mu murenge wa Jari mu mujyi wa Kigali. Akomeje gutabaza nyuma yaho serikomanda wo muri aka kagari ka Gateko ngo amukubise akamwangiza bikomeye, ngo dore ko yari arimo akina ikiryabarezi ngo yamara kukirya bakabura yo kumwishyura, ngo akumvikana na nyiracyo ko agomba kukijyana, bityo ngo bakazayamwishyura bayabonye. Ariko ngo nyiri iki kiryabarezi agaca inyuma agahamagara serikomanda akazana n'abanyirondo ngo bakamukubita gura bakamugira intere nk'uko abigarukaho. Njye nagiye gukina urusimbi, maze kurukina ndurya amafaranga atwaruye dusanga ayo mafaranga ntarimo, bahamagara nyiri imashini ngo azanyishyure amafaranga yanjye. Bamaze kumuhamagara bo baraza turumvikana, bavuga yuko amafaranga nariye batayifite ako kanya, ngomba kujyana imashini bakazaza kuyitora bayazanye. Ngeze hepfo bamaze kuyima, ubwo bahise bahamagara abayobozi. Sinzi uko byagenze, ubwo nahise mpura n'abayobozi n'abo bagabo nyine bari kumwe, ubwo barazengurutse bavuga yuko imashini ntagomba kuyikura hano ntayariye, kandi amafaranga arimo nahari no mu mashini yari yanditse na none akiyanditse. Ubwo we bahise baca inyuma bavugana na seri komando, aravuga ati imashini gukina urusimbi ntirwemeye, imashini baraziciye, nibayifate bayijyane ku murenge ngo bayimusubize bayijyane ku murenge ngo nanjye banjyane. Ubwo imashini narayibimye, maze kuyibima ubwo bahise bavugana na seri komanda ngo yabahaye ngo 2025 urumva ngo basubize iyo mashini ngo bahurire n'ahantu ngo bazane imodoka ngo bayijyane nanjye banjyane ku kagari. Ubwo imashini narayibimye, maze kuyibima sinzi ibintu bagiyemo, nyuma baragaruka nyine. Bamaze kugaruka baje bamfata baravuga ati iyo mashini urayizana, ndababwira ati umuntu twari twavuganye tumaze kuvugana none muje munkubita, kandi nta nubwo ari mwebwe twagiranye n'ikibazo. Ati imashini ntizemewe, nta nubwo wemerewe gufata no kuri iyo mashini. Ubwo nibwo bafashe batangira kuniga, bankubitagura hasi, bankubita no migeri yo mu nda. Ubwo mbibonye gutyo abaturage nibo bandenganiye bari benda kunyica, bibonye gutyo ubwo naraje ngeze hano ubwo nsanga ahantu hose nimo ndavirirana amaraso. Njya kuri ribu, ngeze kuri ribu babonye ukuntu nabaye banyandikira urupapuro runjyana Kacyiru. Ngeze Kacyiru, ngezeyo nicaye mbona ndimo ndava amaraso mu kibuno. Ngeze Kacyiru babibonye kuko bo narabiberetse babibonye banyohereza kujya kubanza kwivuza. Mpageze baravuga ati ikibazo ufite turi kukibona, ntago twebwe ubwo bushobozi tubufite bwo kukuvura. Ubwo bahise banyandikira impapuro zinjyana Kibagabaga, taraseferi niyo bampaye. Kuri ubu ngubu nta kintu nkibasha gukora kuko yimpagurutse aha harandi, urumva niyo mpagaze amaraso ahita amanuka aca mu kibuno. Naha hanjya nyine nahagarara amaraso akava mu kibuno. Ngenda asaba yuko bandenganira bakabaza n'uwo muyobozi icyo yampoye n'icyo twapfaga. Bamwe mu baturanyi babonye uyu mugabo akubitwa akagirwa intere, avuga ko ibyakozwe n'uyu serikomanda afatanyije n'abanyerondo bidakwiye, bityo ngo bagakwiye gukurikiranwa uyu mugabo bakaba bamuvuza. Njyewe icyo navuga bitewe n'ibintu byabaye n'umutima w'ubunyamaswa yagaragaje, na nyuma yaho ntabe yagerageza no kutwegera ngo abe yanatubwira n'icyabimuteye, hari igihe umuntu akora ikintu afite impamvu, njyewe inzego z'umutekano zibe zamukorera ibimukwire, mbega bakurikize icyo amategeko abigenaho. Baramuniga, baramukubita, abantu nibo bamutabaye bari gutambuka mu muhanda, natwe baradukubita, ndetse rwose uwo mugabo yari ari kuzira ubusa, byari ibintu byumvikana. Hapi ntabwo bikwiye rwose, mwese twakora iki twebwe, hari abanyerondo, nawe hari abanyerondo 8 wajya kurwanya leta se? Bahise bamanukana bamusanga hano, baramanukana bamukubitiye hano. Yarakubitwa bishoboka byose twararebaga nk'abaturage, baramukubita akaramudarapfura ngo nashaka ngo amwice ngo we ngo azasiga aruburana. Yaramukubise aramunoza, aho ahamagara abanyerondo
abanyarwanda bari barati mureba ngo ufotora wese mwe mwamufata telefone muyifate abanyarwanda rero baba barimo bacunga uwabo ufotora telefone abantu abaturage barazisha bakomeza baramukubita mu mpyiko hose bamukubita inshyi akamutera imigera mudarapfura natwe biratuyobera tubura icyo dukora nk'abaturage akomeza aramumanura umugore rero niho bagiye kumubwira ko umugabo we ari gukubitira ku ruhande rwa Murangwa Inosa ni seri komanda wo muri aka gari k'agateko avuga ko atigeze akubita uyu mugabo ahubwo ngo yakubiswe n'abanyiri iki kirya barezi yari yatwaye nagiye kumufata ariko ari umutekano mu kagari yagiye kumufata ari uko yagize umutekano waho ngaho ngo bamubwire ngo yari gukoze umutekano muke ndamwihoreye kugira ngo adakomeza gukoze umutekano muke ngo niwe aranyandana n'abaranduka Yamuremye Francois ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jari ku murongo wa telefone yatubwiye ko iby'iki kibazo nabyo azi kuko ntacyo yigeze yakira nyamara abaturage bavuga ko ubuyobozi bw'umurenge buzi iby'iki kibazo bakabona ko uyu muturage akomeje kuwarenganira ndetse kandi ngo hakaba hanakurikizwa amategeko uyu muturage akaba yavuzwa Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali n'amazi aturuka neza neza mu ruganda rwa simerwa iki cyo burimwe nari musanga mw'abana bato bari gutoraguramo imyanda ibi bitera impungenge ababyeyi babo ikindi ngo kiri kugenda gisatira inzu zabo ndeke kiriya cyobo kiduteye impungenge urabona ko aba baturage tugituriye turatinya ko igihe kizagera nyine noneho iyi nkangu ikadutwara yahageze basabye rero ubufasha muri leta ndetse na guverineri yigeze ahaza turahamwereka ateganya ko bagiye kuhakora ariko kugeza n'uyu munsi ntacyo bahakoze impungenge dufite ni uko abana batoya nyine bashobora gukinira hano ku ibi byuma akaba yamanuka nyine akagwamo agapfa kuko ntabwo yaba muzima aramutse aguyemo hashize nk'imyaka igera nko ku icumi kuko ni guverineri wa mbere wabanje hano niwe nuko nibagiwe amazina ye Munyantwari Alphonse niwe twakeretse na meya wa iki cyobo mbona gifite ikibazo ku bantu kubera abaturage batumye aha ngaha no kuba kibabangamiye nka bene bo bamenye igihe bagereye aha ngaha kuza kureba ibyo baturamo hepfo aha ngaha kandi akenshi bagomba kuza hamwe hari n'ibirara bishobora kuza kureba ibyo bituramo hepfo aha ngaha baba bamenye hepfo aha ngaha ntabwo nabibona se iki cyobo cyajya ari nk'impanuka buriya nk'igihe nabivuga kuko ubundi barahubatse bamaze kuhubaka harongera hasenyuka gusenyuka kwabo rero ni aya mazi nyine yagiye amanuka akaza akahasenya aba baturage bakomeza bavuga ko umuyobozi wari we wese uje abasezeranya ko bazubakira iki cyobo nyamara imyaka icumi irarenze bategereje none amaso yaheze mu kirere icyifuzo cyabo ni uko bakubakirwa icyobo cy'amazi kuko kibateye impungenge gishobora kubambura ubuzima ndetse n'ababo gikubwanye nk'umuturage wegereye aha ngaha wenda bagira icyo bamufasha da ko nabona turasaba ubuyobozi nyine bwa leta ko bwadufasha bukacyubaka neza ku buryo nyine iyi mihanda igituraniye nyine itagira ingorane zo kuzagira inkangu zabatwara twagerageje guhamagara simirwa ntibyakunda twandikira umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Kibiriga Niseti ubutumwa bugufi arabubona ntiyadusubiza ndetse turamuhamagara no ku murongo wa telefoni ntiyitaba tukaba tuzagaruka kuri iyi nkuru igihe ubuyobozi buzaba bwagize icyo buvuga kuri aba baturage baheze mu gihirahiro nyamara iki cyobo gikomeje gusatira inzu zabo Ernest Akimana BTN TV i Rusizi n'abaturage batuye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri mu kagari ka Rugarama ya mbere bavuga ko bamaze igihe bafite uburwayi buturuka ko badakoresha amazi meza nk'uko abo twaganire babidutangarije ikibazo dufite kijyanye n'amazi twarayabuze tuvoma ibinamba inzoka zigiye kutwica abana bo barimo bararwara n'impiswi bimeze nabi twisabye ubuyobozi ko bwadufasha bukaduha amazi n'imyaka icumi
tubwira ko azaza azaza ariko twarategereje tunywa amazi mabi cyane ubuzima busanzwe ngumva ko turiho nabi kubera ayo mazi turimo kunywa ari kudutera uburwayi ikibazo dufite kijyanye n'amazi amazi dufite muri uyu mudugudu naho abavoma n'ibinamba bazana inzoka zimaze kwica nta mutekano dufite kubera nta mazi tubayeho kuvoma ibyo binamba n'uwo abana bagiye kubidaha ni ukuza tugatereka bikiteka nuko tukamenyereza tukabikoresha bakomeza bagaragaza ko iki kibazo cy'umwanda uturuka kuba badafite amazi meza kimaze igihe kirekire cyane nyine icyo bwadufasha ni uko bwaduha amazi tukagira imibereho myiza ndumva kimaze nk'imyaka icumi ndiko nkeka ni icumi ariko ubuyobozi burabizi ariko bahora basaba umuriro bagasaba n'amazi n'igihe bavuze ngo gurira gari hafi kuza ariko twarategereje twarayabuze ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musheri adusubiza mu magambo yagira ati nitwa Andrew Ndamage amazi cyo ni ikibazo rusange mu murenge wa Musheri twara amazi makeya ariko icyo ni ikibazo ubuyobozi buzi twakora ubuvugizi kugira ngo turebe ko amazi yaboneka icyizere dufite ni radamu barimo kubaka muri sababu ya maritipapasi damu niwe batwizeza ko ari izakemura iki kibazo cy'amazi muri Musheri naho ni ikibazo cy'amazi make ahari abaturage turabwira bihangane twagerageje gushaka amanayikondo kugira ngo ariyo babakoresha niyo arimo gukoreshwa ubu ngubu ariko amazi y'imiyoboro nta mazi dufite mu murenge wa Musheri ni make cyane ni ukwihanganisha abaturage mu gihe leta ubuyobozi burimo gushaka cy'ukuntu uriya muyoboro wakora kugira ngo babone amazi Remi Ngabonziza BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri.